Jile Karangwa ngo umunyamabanga mukuru w'agateganyo munsi tariki 14 z'ukwezi kwa gatandatu 2023 ubwo hari hateganyijwe gutangaza urutonde ndakuka rw'abakandida bemerewe kwiyamamaza mu matora yo kuri ya tariki navuze haruguru mu nteko rusange isanzwe itora ya Ferwafa iteganyijwe kuri iyo tariki. Izindi mu magambo rero turabanza duha umwanya Perezida wa Komisiyo y'amatora n'urwego rushinzwe gukurikirana imitegurire n'imigendekere myiza y'amatora ari narwo rufite inshingano n'ububasha bwo gutangaza urutonde ndakuka aduhe ijambo ry'ikaze ndetse anatanga ishusho muri rusange y'icyo gikorwa cy'amatora anatangaze ku mugaragaro urutonde ndakuka rw'abakandida bemerewe gutorwa mu matora navuze. Hanyuma nyuma ya Perezida turaza kuza gufata umwanya w'ibibazo byifuzo cyangwa se n'ubundi bwunganizi kuko igihe cyose ntabwo bigora ibibazo. Tubanje kubashimira uburyo mwitabiriye ikiganiro mu rwego rwo kugira ngo tubatangane urutonde ndakuka rw'abemerewe kwiyamamaza mu matora yaragize komite nyobozi ya Ferwafa ateganyijwe kuri 24 Kamena 2023. Nk'uko mubizi Komisiyo y'amatora ifite inshingano zo gutegura amatora y'inzego za Ferwafa hubahirizwa amategeko ya Ferwafa ya CAF n'aya FIFA. Muri rusange rero twakiriye kandidatire 24 hemererwa 17 nyuma yo gusuzuma ibisabwa ndetse n'ubunyangamugayo bw'abakandida. Muri urwo rwego rero uyu munsi tugiye kubatangariza urutonde rw'abakandida agenga amatora ateganyijwe kuri itariki 24 Kamena 2023. Imbonerahamwe igaragaza urutonde ndakuka rw'abakandida. Umwanya wa Perezida hari Munyentwari Alphonse. Umwanya wa Visi Perezida wa mbere ushinzwe imiyoborere n'imari Habyarimana Matiku Marcel. Umwanya wa Visi Perezida wa kabiri ushinzwe tekiniki ni Mugisha Richard. Umwanya wa Komiseri ushinzwe imari hari babiri hari Rugamba Jean Marie na Niyomugeni Chantal. Umwanya Komiseri ushinzwe kumenyekanisha ibikorwa no gushaka inkunga hari Turakunda Kwita. Umwanya wa Komiseri ushinzwe gutegura amarushanwa hari babiri hari Turatsinze Amani Evariste na Nyiringabo Rodrigue. Umwanya wa Komiseri ushinzwe tekiniki y'iterambere ry'umupira w'amaguru hari Habimana Amidani. Umwanya wa Komiseri ushinzwe umupira w'amaguru w'abagore hari Munyakaka Isiri. Umwanya wa Komiseri ushinzwe umutekano n'imyitwarire myiza mu mikino ibabiri hari Mugeruka Jerome na Jambo Gabiri. Umwanya wa Komiseri ushinzwe amategeko hari Gasarabwe Claudine. Umwanya wa Komiseri ushinzwe ubuyobozi bwa siporo hari Gatsinzi Albert. Umwanya wa Komiseri ushinzwe amakipe y'igihugu hari batatu hari Bizimungu Clement, Uwineza Pacifique na Ngendahayo Vedaste. Kenshi abakandida benshi bagiye bagombana n'ikibazo kubera ko ubu ngubu umukandida yiyamamarije ntabwo ari nka mbere aho perezida yazaga n'urutonde rwe ugasanga yamaze gukora kuzana agafata muri club zitandukanye muri club runaka runaka afata kugira ngo akore lisite. Ubu ngubu uyu mukandida yaje ku giti cye yateye ikibazo kimeze gutya nuko abakandida wasangaga bajya muri club bagasanga club runaka yamaze gutanga undi mukandida ubundi kandi ikipe yose yemeye gutanga club yemeye gutanga umukandida umwe wese wiyamamaza. Noneho umukandida yajya kwaka igipapuro kimurokomeza rekomandasiyo ya club agasanga bagitanga hano. Usanga rero benshi bagenze n'icyo kibazo cyo kubura kuri ubu bwako.
kumi hari itegeko rya Afurika rya uko rimeze ugomba kuba kugira ngo ube kandida ugomba kuba utanzwe n'umuryango benshi rero bagiye ikindi kibazo kinshi cyagiye kibagonga ni ibintu bijyanye ugasanga harimo uburangare nabwo nabuvuga uburangare cyane cyane ugasanga twatanze ingengabihe iri kiya kuvuga ko kuri 2027 saa sita y'ijoro kandidatiri zaba zifunze niba uzanye kandidatiri yawe kuri 2028 sinzi ahantu twahera tujya kuvuga ngo harangiye gukina amaradiyo kenshi ya siporo ijyanye n'ipasiyo ubanza ukunze kwishobora imyaka myinshi ugasanga uravuga ngo nta ngaha ngo yagombaga nagombaga kumureka kubera ko azi ko asanzwe ari umuntu muri siporo niba se ugiye kuba responsable muri federasiyo utubahiriza ingingo ebyiri baguhaye ukaza kuri 2028 kandi uzi yuko ingengabihe yatanzwe kuri 19 bivuga ko kuri 2027 saa sita y'ijoro kandidatiri zo gufunga ndabibutsa ko kugira ngo kandidatiri zigakozwa mu nzu eshatu hari izijyanwa hano hasi muri resepusiyo hari izijyanwa dayirekiti muri gereza yacu kuko twakoreraga aha ngaha buri munsi twakira kandidatiri muri biro tukakwakira niyo babandi wabonaga za fomu nazo njya kuvugaho ko abantu benshi mwagiye muzibeshaho fomu tukakwakira ako kanya icyo gihe rero iyo wazaga kare ufite fomu zawe tukayikubiza ugasubirayo uba wihaye shansi nyinshi waje kare kugira ngo yuzuze ya dosiye yawe ariko uje kuri 2027 saa 11 za mu gitondo ya nimugoroba tukakubwira ko hari ibintu bidahari kugira ngo saa sita y'ijoro ijye kugera wujuje ibisabwa uba wifunze wenyine kubera ko waje 2027 saa 11 turimo dufunga uragiye ariko uracyafite shansi yo kubikisha onurayini kugera saa sita y'ijoro ariko amasaha y'akazi mu Rwanda arazwi kugira ngo niba ari mu rupapuro rubaga kugira ngo uzajye kubyuzuza muri aya masaha atatu asigaye ntabwo ushobora kubibona kenshi rero harimo uburangare no kumenyera ibintu bya perezida kagame rega ntibwe n'utanga n'ibintu bisanga harimo ugasanga turagombwa rimwe na rimwe n'utuntu twa detaye niba muri kafu bakubwiye ngo kuzuza abakinnyi bazapatisipa muri kompetisiyo ni itariki kugera kuri 15 Disemba lisite ya mbere kuzuza abatawa bafite ibibazo by'ibyangombwa ni fomu viza mashi viza kugera muri mashi ni itariki taransifa windozi irahari mu buryo birengeje ni segonda rimwe bahita bareba kuri imari bagasanga hari nk'abakandida benshi bagiye usanga hari ikibazo nahita nisubizaho nk'umukandida nahita nisubizaho kandi hageze hasa ku muntu umwe waza aha ngaha wakibajije ukirebana na kanamugire fide nahita nisubizaho yareba baremewe kugira ngo batagira ngo hari ikintu gishwe wabajije ikibazo ni nde cya fide hari uwabajije icya kanamugire fide ariko n'ubu ngubu hari interiviyo ayitabwira kanamugire fide kanamugire reba sande dimanshi 28 ndavuga nawe uzi impamvu ntibibajije umuntu akurikira amakuru ngenzi yuko hari interiviyo yatanze avuga ko yayujuje nubwo mutari na antisipe nahise agisubirizaho kugira ngo nujya kukibaza abakizigeza ko nziza nkiza y'ingingo fomu ze nziza itariki zari zababwira ngeze ni kujya bitangira ibi byose rero niba ushaka kugira umuyobozi kandi ibintu byose bigenda bwo kurespekita nibura yangengabye urespekite nziza niba urespekite nziza yawe gahunda ndashaka kujya muri ibi bintu ndabifataho seriye izi ntange kandidatiri yanjye mu gihe cyasabwe kenshi ikibabaza si ndabica usanga kenshi abica izo detaye
n'abantu tuba tuzi muri football afite n'umuzubera afite za kadino afite n'ingaruka ugasanga aranigiriza ikintu cyose mu gihugu yewe muri kenshi muri assemble generale nuko ariko tujyambwira abanyamuryango bise twa respecte nibura tujya dusoma nubwo wasoma itegeko rimwe buri cyumweru cyangwa buri kwezi shampiyona yagiye kurangira twese tumetiriza amategeko agenga federasiyo yacu noneho twajya muri assemble generale ikajya byihuta utajya gusobanura itegeko kuko twese twaba turinda kimwe basa rero bwana Sidiki ni benshi bagiye bagomba n'ayo mateka ye yoroshye ugasanga afite ibindi byose arabyujuje wareba CV ugasanga ni nzima ariko ako gateka ye kakagora kandi nta kundi twabigenza murakoze ndabashimiye hari ikintu kimwe ushaka kuvuga Jarike yavuze batese babagaye ko inshingano zo mu mitaza zikoze ntabwo ari byo nureba niba ruwa yaterwafa ntabwo igaya ko inshingano tutazi zikoze na cyane cyane ko ingingo ya 2026 ya kode y'itegeko rigenga amatora iha ububasha komisiyo y'ubujurire y'amatora gusuzuma impamvu zajuririwe kandi zifatika twebwe icyo twasuzumye rero ni iki twasuzumye ingingo yashingiweho na komisiyo y'amatora ya 2020 ingingo ya 2020 hash aho bavugaga kuba atarigeze ahamwa n'icyaha agafungwa birenze amezi 6 komisiyo yari yasuzumye ku birebana no guhamwa n'icyaha birebana no gufungwa ntiyagira ikibivugaho kandi itegeko ryavugaga ko agomba kuba yarahamwe n'icyaha agafungwa byibuza amezi 6 ari naho hari ya baruwa yatanzwe n'umushinjacyaha mukuru asobanura ko mu bubiko bwabo ntaho bigeze babona igihano kirebana n'igifungo nicyo komisiyo yashingiyeho yemeza ko mu by'ukuri iriya ngingo itasobanuwe uko yari nzi kugeraho twemeza ko yemerewe kwiyamamaza umukandida murabaza mutese birahindutse noneho bigiye muri komisiyo y'amatora hari icyo Jules ari buze gusobanura mu nshingano z'ubunyamabanga nka SG ari kumutirengagiza ko nk'uko Kamarade yabivuze ku birebana n'inshingano za komisiyo y'amatora kugeza ku munsi w'amatora bafite inshingano zo gukurikirana nk'ubu tuvuge n'urugero wenda dufata umwe mu bakandida agaragaweho gutanga ruswa mu gihe cyo kwiyamamaza ibyo ntibyabambura inshingano zo kumukura mu bakandida kandi igihe bya bindi mwavugaga ngo dere ngo zo kudepoza dere zo gusuzuma ni ukuvuga ngo ni inshingano zabo zo gukurikirana amatora kugeza ashoje kuba rero bakwibutswa inshingano bakagira ikindi kintu babona ntibyababuza kugisuzuma tuvuga nta mategeko yishwe kuba babona ikindi kitagaragaye na cyane cyane babasomeye ya questionnaire imvumba byose imvumba bibazo hari aho babajije niba utarigeze ukati uhamwa n'icyaha ufite uhamwa asubiza ko nta byabaye umva iyo byonyine cyo cyonyine ni amakuru atari yo watanze ubwo rero kugira ngo twubahirize amategeko mu by'ukuri nta santime zirimo nta ruhande tubogamiyeho twatowe n'abanyamuryango kugira ngo tubakorere tukumva ko ibirimo bikorwa uyu munsi nta mategeko yishwe komisiyo ifite uburenganzira bwo kongera igihe cyose ibonye ikibazo amatora atararangiye igikoraho ubwo mwumve ko ntabwo barimo barenganya barimo barakurikiza amategeko n'abandi bakandida igihe cyose bazamenya ikindi kintu bashobora kumukura kuri lisite wenda sivuze ngo ubujurire nta kintu ndi bubivugeho ariko turebye iriya ngingo yo muri FIFA code
ubyukuri extray yemeza ko yahamye n'ibyo icyo cyo ntaho na ubwe yawizanye arabyemera rero turasanga simvuze ngo nabujije kuko ntabwo twabiteganyije ariko mu by'ukuri ntaho yahera asaba ko yanajurira nta nicyo bya wenda nta nicyo byamara kuko ntabwo byahindura kiriya cyaha ibyaha yahamije gusa wenda afite amahirwe imyaka itanu ishize amategeko yemera ko ushobora gusaba ihanagura gusenga.